Ah, wambwiye ngo witwa nde kado? Witwa, vuga zamura ijwi, witwa? Dushime. Ufite imyaka ingahe? 15. 15 urayifite wowe uresha gutyo? Wakuriye mu ruhu. Ngaho vuga ijambo subscribe. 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 Bivuge neza nyine n'ijwi riri sérieux. Vuga na confidence, vuga subscribe. Subscribe. Waba uzi subscribe ni iki? Subscribe ni iki? Ntacyo. Share. Vuga social media. Social media. Social media. Social media. Ongera kandi, social media. Social media. Uzi vuga Kigali Convention Center. Kigali social. Kigali Convention Center. Congo. Yewe, n'ubundi ndi umukinnyi wa comedy, ndi umukinnyi wa comedian. Zamura ijwi cyane. Ndi umukinnyi wa comedian bitewe n'uko abantu baba bankurikiye cyane. Hanyuma mukaba munkurikiye kandi ndanabashimira cyane. Mwe nahuriye na Gasuku mu muhanda, andatira kece, muratira bote, yabirinduye amateregisiyo, mbirindura ruhatambuga, zagarika amahembe, zimanura idarapo. Hewe yewe, bite man? Witwa nde? Dushime. Eh? Dushime. Dushime. Amakuru yawe? Neza. Amakuru, umeze ute se? Neza. Ibi turimo dukora ni biki? Ntabyo nzi. Eh? Ntabyo uzi? Iki ni iki mfite? Taci. Taci, taci ni iki? Hmm? Taci ni iki? Ya. Eh, vuga ijambo subscribe. Subscribe. Ya, vuga ijambo, reba nyine, reba buri sérieux, vuga ijambo subscribe. Subscribe. Akaguseka, ariko se waretse guseka ukabivuga? Ngavuga ijambo subscribe. Subscribe.